Tugiye gusoma ijambo ry'Imana twavuze ko tuganira hejuru yo gusenga reka dusome mu byakozwe n'intumwa ibice 16 no kuri 25 ibyakozwe n'intumwa 16 umurongo wa 25 cyangwa se 25. Haravuze ngo ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga bararirimba baririmbira Imana izindi mbohe zirabumva uwo mwanya habaho igishitsi cinshi imfatiro z'inzu ziranyeganyega inzugi zose ziherako zirakinguka iminyururu ya bose iradohoka amena. Turaza gusoreza hano mu gitabo cya Esteri ibice 4 n'umurongo wa 15 Bibiliya iravuga nuko Esteri atuma kuri Mordekayi aramusubiza ati genda uteranye Abayuda bari Shushani bose mwiyirize ubusa munsabire mumare iminsi 3 kumanywa na nijoro mutagira icyo mujya cyangwa munywa nanje n'abaja banje tuzabigenza dutyo uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko kandi niba nzarimbuka nzarimbuke amen. Yesu ashimwe. Ndaza nanone kuza kwiyambaza umusomyi ndasaba wenda James aze kwiyegereza mikoro ariko sinonaha ndaza kukwiyambaza kugira ngo uze gusoma harantu uri buze gusoma tugenda tuhavugaho gato gato. Yesu ashimwe. Nagize ngo tuganire hejuru y'imbaraga z'amasengesho kuko gusenga ni ikintu gikomeye. Gusenga kuza kuzura. Gusenga kuza gukingira urupfu rwaruraye ruri bubeho. Gusenga kuza guca inzira ahantu inzira itariri. Yesu ashimwe. Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwiye ko umunsi umwe Pawulo na Sila babajijije yuko bakijije umwana w'umukobwa wari urwaye dayimoni nta kindi bari babajijije kuko bakoze neza. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ngo uwo mwana hari timu yari ishinzwe kumwungukira yari yaramubisemo amapepo buriya ukumuza mubona hari abantu bazabungukira abandi uko niko bimeze hari abantu bazabungukira abandi bari barafashe umwana w'umukobwa bamuteramo amapepo kandi uko yagendaga mubabaza cyane niko ababimukoze ibo bungukaga mu buryo bufatika bikabateza imbere ariko kubera yuko abantu b'Imana bafite misiyo yabo yihariye idafite izindi nyungu ishingiyeho keretse inyungu zo kugira abantu bose neza no kwamamaza ubwami bw'Imana mu bantu. Bwana sifiwe. Uwo mwanya baravuga ngo ibi bintu ntibishoboka ntitwobyemera cyo kundira umwuka w'Imana azaha abantu b'Imana ngo baye muzima ya timu y'abantu babi kandi n'ahantu abantu babi barahari. Yesu ashimwe. Hari abantu dusanga ko barungukira abandi
ubu muzamubona ibintu tuzaba twicara duhura nabyo ngo ni inyatsi ngo ni ibibazo bimeze gute ngo nahuye n'inyatsi ubundi inyatsi bwana sifiwe ni ugufata ubundi isi y'umwuka cyangwa si mu buzima cyangwa se mu mikorere y'abarusi hari ukuntu bafata kaza ku rugero kakwabura wenda ku rugero nimba ari amafaranga yawe kandi kakwabura wenda igiceri gitoya wenda cya 20 nimba hano bihaba cyangwa cya 50 cyangwa cy'ijana none kakijana kagikoreraho imihango sinokuza kwakira ya mafaranga wakiraga wumva inyasi uko iteye je ngikuramo agaciro kacu ngakuramo agaciro k'ifaranga none wewe nkagusigira sorry wewe nkagusigira ibiceri byinshi n'amafaranga menshi ariko yavuyemo agaciro noneho waje kureba ugasanga urimo urakora kandi ukakira umushahara wawe kungana ukaja gupagasa kimwe n'abandi ukaronka kimwe n'abandi ariko wagira mu buryo bwo gukora tumenya amafaranga hantazanyuka ukaza wibaza ngo se biciye he ko nakawahaye atera imbere sa twirirwa hamwe nacuruza nimba ari igitenge kimwe nawe agacuruza ikindi kubera iki mu buryo bw'imikoreshereze bizabipfa ibyawe byambuye agashambuwe agaciro nta gaciro bifite haleluya Paulo na Sila ngo barabafata iyo timu y'abanyeshari iravuga ngo aba bagabo icyo icyatuma tubakira nuko twabarega tukabashinja ibinyoma hanyuma bakabashira mu nzu y'imbohe tukareba uko tubakira bwana sifiwe ngo barabashana babashira mu nzu y'imbohe ngo noneho abagabo b'Imana ariko se wewe uyugeze mu kibazo utekereza iki muvandimwe uzutekereza kwiyambaza iki cyo gituma abantu bamwe bari mu gukora ibyaha ngaha bakava mu gakiza kuko batari bahagaze neza ubuze ubona abantu benshi bagenze nabi ni ibibazo bahuye nabyo bashaka kwihorera bakoresheje amaranga umutima bakoresheje kamere noneho bisanga mu byaha bisanga mu bibazo bwana sifiwe ariko abagabo bari buzuye umwuka w'Imana bari bafite Imana icyizere bari bazi kuko hari icyo bobwira Imana kandi Imana ikabumva ngo mu gicuku cya nyuma ngo Paulo na Sila ngo barasenga bararirimba mwituze ngo barabyuka bacecetse nta bandi bantu bababumva ngo bararirimba bukebuke ngo barasenga bararirimba barasenga bararirimba bagasenga bagatera ikorisi bagasenga byo tuzaturirimba abantu babanongoneye abandi babasenga iyo mwamusenga hari igihe uzawumva indirimbo kiraza ukayiririmba uwundi yujujwe hariya uwundi ari mu bindi bagubwa neza ngo barishima barasifiwe ngo uwo mwanya haleluya ngo muri uwo mwanya ngo barimo baririmba bwana sifiwe ngo izindi mbohe ngo zitangira kubumva yesu ashimwe ngo izindi mbohe ngo bari kumwe ngo zitangira kubumva izindi mbohe zitangira nazo kubuhoka yesu ashimwe imana abantu b'imana nicyo cyiza cyawe amasengesho agira imbaraga ntabwo aza gutabara wewe wenyine iyo uhaye usenga amasengesho azagenda akazakorana hariya no kubaturanye akazagenda agakora no kubaturanye akazagenda agakora no bariya abanzi bawe akazagenda akagera ahantu hose yesu ashimwe ngo bararirimba ngo barasenga ngo maze ngo iminyururu ngo itangira kudohoka bwana sifiwe nta kindi kintu cyodohora iminyururu keretse gusenga bari babafashe babahambira iminyururu baragenda babata mu nzu y'imbohe hanyuma bafata inzugi hariya barakinga hanyuma bafata umurinzi bamushiraho urumva ntaho bari guca ariko baravuga ngo iyo twiringiye Imana haleluya bwana sifiwe umurinzi aravuga ngo dufite Imana dufite Imana ihora iturengera mugihe cyangirente itubere igisubizo iyo tunaniwe isa naho yaturetse twiringira yuko izadutabara
Imana idukunda tizemera ko turengana nubwo ya tinda kudusubiza amahe rezo izatabara tizemera kwibirenge byanjye bitegusa haleluya n'Imana izayumva gusenga kw'abagaragu bacu Bwana sifiwe ngo abagabo b'Imana barahaguruka ngo mu gishuko cy'anyuma barabyuka barongorana ngo reka dusenge batangira gusenga bararirimba uko basenga baririmba Imana irabumva Imana izayumva abantu iyo babasenga bavandimwe Imana izayumva iyo twadusenga iyo twatuyihamagara Imana izayumva Imana itubabarire Bwana sifiwe nzangenza kubwira abantu kandi tukabifa cyane abantu bazabaza ngo rimwe na rimwe ngo umuntu abasengere kababwira ati nyamara tuzatubifa Bwana sifiwe niko kwiza Bwana sifiwe Imana ni yacu twese tibakazaba bakanga Bwana sifiwe uko Imana ni yawe nanje ni yanje gusa nyine yompeza nk'iyo mpano yo gufasha umuntu kandi nkagufasha ariko namara nkigendera Revera yabivuze neza ngo nugukubitiramo kera iwacu bakaza bagenda nimba umukobwa cyangwa se umugore agiye kuruzi cyangwa munku yashaka yasanga uwabo karashokora akavuga ngo reka ngukubitiremo baba ari batatu bagakubita ngo nakangirigire niko bakaza bakita Bwana sifiwe kandi bagakubita neza nimba umuntu yari kwinoza ko minota 30 iminota 10 kera isekuri kabiranose Bwana sifiwe nuko nyine sadukubitiranamwe no gukubitiramwe byukuri kandi bigacamo bikagenda neza ariko nimba tutari kumwe byogenda gute Imana ni yawe uzoza ugira ikibazo uzoza ugenda ureba Imana Imana izoza ikumva Bwana sifiwe Imana izoza ikumva tukazo abantu bararushe nko bari rukanka ngo naramuhebuye ngo agere inabi ngo azayire aho abundi se yo kumaririka si umuntu n'umuntu nkawe ntakaza kubisha Bwana sifiwe Imana yaduhaye ubuntu naje yabu inza no bigukora kuko yabumpaye he Dieu Imana icubahiro abantu bararushe barasanga basigaye baramye ibigirwa mana abantu barasigaye barazi uko nukuranye ibigirwa mana niko bimeze ukiruka hanga kwa runaka yewe fite icifuzo ngaye nsengera akaguhanurira yewe ukirukanka uyu nawe azasenga reka nzoje kumubaza aho se wewe uzwicara tuzu senga atuzu gira gute bagusengere ibintu basigaye bavuga ngo Bwana sifiwe ngo agiye mu masengesho wango ngahe ngo naje guzonibuke ewe namwe mugire neza sinomwibuka no mwihorera gira ukuntu nagiye Bwana sifiwe muzamubareka bagende bashaka Imana basenge niko kwiza uzubwira ishari ryiza donc emiration abafaransa ni bazabyita neza ni ishari ryiza rishingiye gukora ico mwene data yakoze ciza Bwana sifiwe uko niko bimeze mureke dushaka Imana dusenge tukaza wirukanka ngo runaka ngo ibiki ejo narabitekereje tegwana bishobora haleluya Imana ese ni data wa twese Bwana sifiwe umuntu tiyobashobora sina naza mbabwire ejo twigeze twaratagangaye n'abagenzi banje ndababwira ati uku turafuye mureke dushaka ahantu none usa twakira abantu noneho uwo munsi gwo tutazaza twakira nuko ntazaza tugaye twakaza twakira abantu 50 ariko gukira twapfuye hano muri 100 niyo twovuga ngo nshinga intebe hariye kandi no nshinga Imana yo nkoresha cyane prof agashinga hariye Imana yo mukoresha prof evangelista akashinga refera akashinga tukavuga ngo kiya gihande murebe prof tukavuga ngo iki kindi murebe iki kindi naje muze hano bakoresha Bwana sifiwe ubu nyine turisanga ha haleluya
turi saa kumi n'imwe aho ko murabona no bakorera titwobashobora n'ukuri bwana sifiwe mureke twige gusenga imana bwana sifiwe twige gusenga imana twige gusenga imana umuntu uza wiga gusabana n'imana yawe wige gushaka imana yawe kandi gusenga kugira imbaraga bwana sifiwe cyo gituma ibiri zivuga hari muri Yakobo hakavuga ngo gusenga kumukiranutsi ngo kugira imumaro mwishi ngiye ngo asenganye umwete nico dusabwa n'ugukiranuka gusa takindi hanyuma ukaza imbere y'Imana ukayibwira ikakumva bwana sifiwe twese uko ntaho utaza wiyambaza abandi natwiye twashije ku mpamvu tubana ngo gatwaje kwabwiriza izana mangira gucya nkabwira mugenzi wacu ngo nandambike ibiganza muze mu ntabare ndapfuye bwana sifiwe ndangira gucya kwa revera nkagenda nkamusura nawe nkamusura kimwe nuko nongera kwa James nkamusura nawe akaza tugakubitiramo tukabana ibyo byo biremewe ni imbaraga bwana sifiwe ariko iyo ugiye ku ruhande rwawe biza bigenda gute kandi uko nguko uri ibintu byoroshe n'ukuri bwana sifiwe ni ibintu byoroshe gusenga iyo wasenze bwana sifiwe Bibiliya iratubwira ngo umunsi umwe bwana sifiwe umunsi umwe umugabo witwa Hamani yari yanga ngo abayuda cyane ngo abanga yari abanga ku rupfu kuko n'ubundi yaragendereye kubica bwana sifiwe noneho mwumve imbaraga z'isengesho Moridekayi agatuma kuri Esteri bamwe azava ngo Esteri ashobora kuba yari umwishwa wiwe nimba ari nka koga bariya basa nk'abazi amakuru menshi abandi ngo ni se wabo ni bene uko nguko ariko bari bafite icyo bafana kandi Moridekayi nka Esteri yabaga kwa Moridekayi bwana sifiwe noneho ngo abayuda barakomeza bararengana bamaze kurengana ariko Moridekayi wakamenya amakuru y'iwabo Esteri we ni nkaho atarayase Moridekayi akamutuma ati ibisikaga byarabaye hano none gira icyo ukora bwana sifiwe gira icyo ukora Esteri ni nkaho yari yaratibutse nyine ibwami yari akimerewe neza n'ibwami ariko nawe akamubwira akamuheza impamvu zifatika akamubwira ngo biragoye kuje imbere y'umwami kumubwira amakuru biragoye muri aya mezi kuko uzi ugenda iyo yagutunze inkoni iyo atayigutunza nta kindi ni ugupfa kandi murabizi gupfa biragoye biza bitera ubwoba bwana sifiwe niko bimeze noneho ngo umunsi umwe ngo aza kumubwira amutuma aramubwira ngo Esiteri ngize iminsi nkubwira ariko noneho bigeze ugenda ubyihorere nta kibazo ariko iconze abayuda ntabwo tuzapfa tuzotabagwa kandi gutabagwa kwacu kuzova ku bandi ariko wowe n'inzu ya so bwana sifiwe duheze Imana icyubahiro bwana sifiwe imbaraga z'amasengesho asa nk'umukubise inkota mu mutima Esiteri nkaho yibaje atari ku bundi ko ndatinya iki gusigara njenyine bene wacu barashize ubundi bimariye iki niho hariya twasomye ku 15 bwana sifiwe aramubwira ngo mva hano atuma intumwa ngo mugende mubwiye Moridekayi amenyeshe akishe itangazo muri bene wacu iriya mu Bayuda bishushane kandi igishushane yari hari ahantu hamwe ariko si cyo ntabwo ari igihugu cyose bwana sifiwe igihugu cy'umwami cyari kinini cyane noneho ngo nababwira ngo ugende ubabwire abo Bayuda bishushane ngo bazicare ngo bagende bicaye basenge kandi yama nababwira ababwiraga nikaho yari yereswe bwana sifiwe yamabwira ngo mugende basenge ngo iminsi ye itatu kandi ngo muri iyo minsi itatu ngo ntibakage ntibakamwe kugeza irangije ngo nanje ngo nabagaragu banje ngo tuzabigenza gutyo aya ariko bari abagabo bari nuko bari banigirijwe nuko mutanigirijwe nicyo kibazo ubu ngubu hano abapasiteri barabizi ibiraha natwe nibyo biri hariya ni ukuvuga ngo abapasiteri baza bashyiraho gahunda ngo ngaba abapasiteri barabizi iminsi 40 yewe ni bande bazabayubashyiriza bazamaguma bakristu bakajya
n'abandi bamwe ndetse abakozi bamwe nabo bakamu bagafungura nta kibazo. Bavuga ngo iminsi itatu yo gusenga abantu bose ni nk'abangaye basabubahiriza gusa. Bujye gushira hamwe gusenyera ku mugozi umwe bigira imbaraga nyinshi cyane. Bwana sifiwe. Ngo nanje n'abagaragu banje ngo tuzuba hanyuma tubigenze uko namwe mwa mubigenze iyo ngiyo. Ngo hanyuma ngo nzoje imbere y'umwami ngo nimba ari ugupfa nzofe. Nuko Bibiliya yavuze. Nimba ari ukurimbuka nzorimbuke mfe. Imbaraga z'amasengesho. Ngo umunsi wa mbere barahudumishya. Umunsi wa kabiri barahudumishya. Ngo umunsi wa gatatu. Umwami ngo akaza ashuha. Ngo akaza nka kujya ku muntu babacumita udushugi. Akaza akaza agenda atseste. Ushaka iki? Ndahembwiraga vuba. Bwana sifiwe. Ngo bamaze ngo iminsi itatu bamaze gusenga Esteri. Ngo yandika aramubwira ngo ndagushaka. Bwana sifiwe. Aramurarika. Umwami gakeri isengesho ryari ryakungereye. Imbaraga z'isengesho. Bwana sifiwe. Imbaraga z'isengesho ni ikintu gikomeye. Hari umunyamasengesho wagiye uvuga na gutya gusenga kutagenda guhishura ibintu. Bwana sifiwe. Hari umugabo wavuze n'umuntu w'umunyabwenge kandi yaranasenze. Agenda atanga ibitekerezo bitandukanye hejuru y'amasengesho. Icyo gitabo nzangisoma nkumva kiramfashije cyane kubera yuko naje nkunda gusenga. Iwe haraho yavuze aravuga ngo gusenga ngo ni imbaraga. Bwana sifiwe. Ngo gusenga ngo kugira imbaraga ngo kuruta ngo abayobozi b'ibihugu. Gusenga ngo kugira imbaraga kuruta abayobozi b'ibihugu. Ni ukuvuga ngo hari ihame ry'umwami ryari rihari. Bwana sifiwe. Ariko kubera yuko basenze imbaraga z'Imana, imbaraga z'amasengesho ziragenda. Duhe Imana icyubahiro. Imbaraga z'amasengesho ziragenda zigera mu mutima w'umwami zimwemeza icyo amasengesho yategetse kandi birakunda. Imbaraga z'amasengesho zirakomeye. Duhe Imana icyubahiro. Hari irindi jambo yavuze kandi ni mu Gifaransa, kuko ndabona ko ukuntu nubisobanura wenda mu rurimi rwacu. Yaravuze ngo la priere elle rage raye ni wa muhanda wa tre ko murabyumva. Sur le cœur se déplace la locomotive de la puissance de Dieu. Bwana sifiwe. Ni ukuvuga ngo gusenga ni nk'ikiraro, ni umuhanda. Bwana sifiwe. Imana iza yifashisha kugira ngo icishemo imbaraga zayo ziza zitugana zidutabara. Bwana sifiwe. Gusenga bigira imbaraga zikomeye cyane. Ngo bamaze gusenga uramfasha usome kuri muri Esteri ni ibice icyenda. Urahera ku murongo wa mbere ugeze ku murongo wa 11 kandi urasoma witonze. Ngagenda usoma witonze twumve ingaruka zagiye ziba cyangwa se umusaruro w'isengesho bari abagabo basenze nyuma y'iriya minsi itatu. Ibice 9 umurongo wa mbere igitabo cya Esteri. Ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari. Itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha. Ariko birahinduka. Abayuda baba aribo ububasha ku banzi babo. Abayuda. Ko murumva isengesho. Ibintu birahinduka. Ngo Abayuda aba aribo bagira ububasha ku banzi babo. Nuko abayuda bateranira mu midugudu yabo
mu bihugu by'umwami Ahasuwerosi byose ngo bafate abashakaga kubagirira nabi nta muntu wabashaga kubabuza kuko amahanga yose yari yabatinye bwana sifiwe nta muntu kandi mwibuke kuko abayuda bari abanyagano niko bimeze bari mu gihugu bari abanyagano ntago bari kimpunzi bari impunzi tibari iwabo ariko ngo abayuda bwana sifiwe ngo kubera za ya protection isengesho kubera ya masengesho basenze ngo bituma ngo abantu bose babatinya ngo tababashaga kubitanga bagakora inama mu gihugu ko mumva bizoshoboka nkaha mu gihugu cy'abandi muri mukicara mugatekereza ibintu zo kuja kugira abandi bantu babanyagihugu nabi ko mumva ibintu bizoshoboka ntibishoboka ariko kubera amasengesho bari basenze menshi ku karengane bari bafitiwe isengesho rigira imbaraga isengesho rizari imbaraga kujya kw'ibirunga ibirunga ntabwo biza bitwika byirukanga kujya kumuyaga biza bigenda gahoro kuko biba bizi ko aho birara hose biraharara nta kibyitambika biza bihura n'icumi ikintu cyose gihuye kiza kibumba gusa ikintu cyo kiragura n'ibyuma nk'ibi n'ikanisa nk'iri ryose rikaba ari ibikibumbe ibushye ibintu byose amazi kikabibushye ibintu byose nibuye imbere y'ikirunga amazi muzaje kureba iriya igoma cyageje muri 2001 cyama gitemba nk'ikilometero nk'iriya kiragera kiriya amazi akaba mu gashanayo amazi aza mbona amazi asha amasengesho ni kwazamye uzu senga wowe ukagira ngo byararangije amasengesho akaba mu gatemba gusa we wigaramye nka magatemba agakora umurimo wayo agatemba wazamva ngo cyakindi ngo cyaridutse wazamva ngo cyakindi cyaridutse wazamva ngo cyakindi cyaridutse amen haleluya haleluya eh ngaho ku murongo wa gatatu maze abatware b'ibihugu byose n'ibishonga by'umwami n'abatware b'intebe n'abakoraga imirimo y'umwami batabara abayuda kuko Moridekayo yari yabateye ubwoba bwana sefifu umve leta iyo gani leta yego leta nayo yamihaguruka umva isengesho ibirungaga byari byatembye bashika mu bami n'abati eh twebwe twokwanga gushigikira ahari imbaraga niho abantu bose bazabasha bwana sefifu ahakomeye niho abantu bose bazabatembera wese wuje adakomeye wamara ngo birakugendekera guteruhana niko biba bimeze bwana sefifu amen ngo abatware n'abami abatware bose biriyaga muri kya gihugu nabo ngo bama bashigikira abayuda bama babashamo ngo uko nyine mu bimeze niko bigomba kugenda uko nyine tugomba kwica bariya abaturage tugomba kwica bari abaturage bacu ni nka kugabaza bavuga baguvenere barahaguruka atari ko nyine bama bashigikira Moridekayo isengesho haleluya haleluya uyu mwana uyu mugabo yaravuze ngo la priere et la serva qui sème la confession si le royaume du diable bwana sifiwe niyo zirimwe gusa yonyine gusenga konyine niko kuza guteza akajagari mu bwami bwa satani satani gacanganya kigwa guke abantu bamutumiya abera b'imana bavuga ngo trima de masique le brudage satani ngo gacanganya kigwa guke ikazibaza wese noneho bigenze gute ndanyura ko niko bimeze gusenga amen gusenga niko kuvuga kuja mu bami bakama bagumukana abaturage babo bakaja mu mpunzi bakazishigikira amen ni zo mbaraga zisengesho uko niko ni kwisengesho riteye ngahe wa umurongo wa kane Moridekayo yarakomeye mu rugo rw'umwami yego yamamaye mu bihugu byose kandi yajyaga arushaho gukomera nuko abayuda bicisha abanzi babo inkota barabatsemba babamaraho bicisha abanzi babo inkota babinjiramo ariko bagirira ababanga uko bashatse leta yakwagariwe bagirira ababangaga uko bashatse ni ukuvuga bwana sifiwe ngo babaka bivutamo ariko wari wabo ntibakubita akana uruta katokurwanya wakubita nk'akantu uruta ukagakubira nk'iriya karagukosheye aho gani kera tukiri batoya nagarutse
wakaza ubwo ubwo akabura ngo sha ndakwereka uyu munsi ntawo gufuta umutabara hijya aho babivutamo bari basiga kera iriya ibwami n'abatware bajya ba midugudu n'abashevudeka bari yabose bari babaye kumvika baravuga ngo kabisa bari abantu twese twabashigikije barabacumuriza babohe ngo ngahe mubagira uko ngahe turabacumuriza mubagira uko we mupime mugira icyo mubakoraho we gusuzo ufitege ijosi bakwice ntayandi makuru nutaritega turamwagarikwa kubera isengesho uko niko zari bimeze bwana sifiwe asifiwe ngahe wa ku murongo wa gatandatu eh ku murwa w'ishushani abayuda bahishira abagabo 500 umva barabarimbura barabarimbura bica perishanardita dat na darifone na sipate na amazina nyine yabo bene da giri ya nyine y'abanyamafuti umurongo wa 10 bene hamani mwene hamedata umwanzi w'abayuda uko ari 10 barabica ntibagira ico banyaga uwo munsi umwami abwirwa umubare w'abiciwe mu murwa w'ishushani uko umwami abwira umwamikazi Estera ati abayuda bishe abagabo 500 mu murwa w'ishushani barabarimbura bica na bene hamani 10 mbese none mu bindi bihugu by'umwami bakoze ibingana iki hariho icyo usaba ukagihabwa hariho ikindi ushaka ngo gikorwe bwana sifiwe haleluya atangiye kuvuga ariko ni ngaho yaza yitera hejuru aha nandiza none yishushani bamaze abantu bangana gucya abantu 500 none ahaga nishushani niko muri capitale ni muri capitale ntibantinyega aha nandizi waje hano bamaze ako ahahijya none intumi 500 zihazigaragara aho iyi hijya no mu turere iho bimeze gute aho ntari aho batahabandeba ngo batinye noneho hariya hijya ko murumva imbaraga z'isengesho wowe uzi ukina n'isengesho ufite ibibazo bwana sifiwe wowe uzi ukina n'isengesho ufite isengesho rigira imbaraga bwana sifiwe uyu mwanditsi yaravuze ngo isengesho bwana sifiwe ngo abanyamasengesho ngo bicaye hamwe bahuje umutima ngo bagakora akanama bakuzuza inama bakavuga ngo dusengere iki bwana sifiwe ngo bagire imbaraga ngo kurutangwa akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro ku isi ngo iyo kateranye niko bimeze bwana sifiwe ngo abanyamasengesho abayumbe neza bahuje pana bafuye kuza gusa bagahuza umutima bakicara bakavuga ati niko wawa mukuru w'abayumbi dukore iki tuvuge ga icyo tugomba gukora kuri iki kibazo bakaja niki kigoshya hano hijya tukavuga ngo tuje nkaha kuri rutari hano cyangwa tuje masayi nahijya twamara tukavuga tukuzuza inama iwe uriya we uriya mugabo Zakariyasi ni Zakariyasi wo muri Kameruni nahijya ye mugabo warahuye n'Imana iwe aravuga ngo bene iyo nama ngwiruta bwana sifiwe ngo ya nama iba yariye amafaranga menshi n'amahoteli menshi yayindi yabazungiriye abakomeye ngo iyo yicaye ngo ihaye ishaka ibisubizo ku bibazo byugarije se ngo ako ngako ako kanama k'abanyamasengesho karayiruta bwana sifiwe duhese Imana icyubahiro haleluya izo ni zo mbaraga z'amasengesho mureke dusenge Imana dusenge Imana tuve mu bitose tugiye gusenga bwana sifiwe uyu mwanya tugiye gusenga kandi je natekereje ngo tugiye gusengera je ndavuga icyo nahawe turasengera bene wacu bwana sifiwe kandi si bibi gukunda iwanyu si bibi uko niko kuba hari abantu bazavuga ngo dusengere ngo gushya uko kujya ni ikidini tuzatujamo yaravuze se ngo mana nguheze bariya abantu umutima mwiza
kujya bagiye mu minsi itatu yo kuvuga ngo mana udukize uriya mugabo Hamani ntatumereye neza umudukize sinzi ko gwawe ukora ariko umudukize bwana sefiwe wagize se ngo babishe mu buryo bwo mu mwuka hoyaye bafashe utunefu baragenda bakaza bakira niko bimeze bwana sefiwe bagada fata utunefu twatundi twibaca abasaza twakaza dufunguka guke hari tumwe twakaza nibyo kabisa ntabwo ari ibintu zo kuvuga ni mu mwuka bakazagenda akanefu neza akagafata yamara gakeba umwanzi wawe nyine kandi akamukeba nyine agapfa siko bavuze se bibiliya ikamwe agafaga niko byari bimeze bwana sifiwe tugiye gusenga dusengera ubwoko bwacu mu by'ukuri dufite ikibazo tugiye gusenga imana irengere ubwoko bwacu kandi tugiye kwise iburenge tugiye mu by'umwuka ngo iburengere ngo ibukize biriya n'ibindi nta kibazo nabandi muri Isiraheli niho naho haba habatinganye cyane ariko imana izibubararaho nihiba ni nkahiba yose bwana sifiwe none se titwobiziraga tugomba natwe gusengera tugiye gusenga twebwe imana iduha agaciro tugiye gusenga imana iha ubwoko bwacu agaciro bwana sifiwe iha ubwoko bwacu agaciro dufite iwacu hazwi tuti ntabwo turi inganyamataho ntabwo pe kandi bituha dukora uko twagiye amahanga sitwe twenyine twagiye n'abandi baragiye bwana sifiwe ariko abasigaye iwacu ni baba amahoro ejo nuzo twenera gutaha iwacu nushaka gutaha mu kagogo wamumanuka utege wamugenda uje mu kagogo uvuye muri Amerika bwana sifiwe nukenera kumanuka mu mibunda ukonkoboke ube kufata igihe cy'ukwezi kumwe mu nkiri iwawe uragira nurangiza uzoba ufite visa yawe hano ugende ku kibuga cy'indege niba ari Bujumbura cyangwa i Kigali wuririnde indege utahe tugira iwacu imana iwacu agaciro imana igwanya abatugwanya imana ibubane n'abatuburanya ukuboko kw'imana kuremerere abaremereye ubwoko bwacu bwana sifiwe tugira ishaka dufite amasezerano akomeye iwacu ntabwo hazoshira bwana sifiwe tugira amasezerano akomeye tutumvanya abandi imana izikatubwira ngo dore nubwo bimeze kuriya dore uko bimeze bwana sifiwe turayafite ariko uyu munsi mwokagira Yesu umuntu wese aririma ubitekerezeho utekereze hajya iwanyu wibuka ukuntu iwacu twakaza twicara kujya iwacu ari heza kugira iwanyu nge nari iby'agaciro bwana sifiwe wibuka kugira iwanyu nge nari iby'agaciro uyu munsi wotekereza kuja kura ukajahe urajahe ubu uyu munsi ngahe gapangije uje kuramukanya murabizi bano simwe mu bizi simwe muzamutubwira amakuru hano bano banyagihugu iyi minsi mikuru igeze simwe muzamutubwira bazama bagira ukeni wabo bose aho ngahe ganango musoresha he muzama mugasigara hano gusa muhamuhe Kenya nimba ari inyama cyangwa injanga simbisi ariko mukaziye Kenya hano mu maprote ko murabona ngo twiye twogira iwacu uyu munsi navuga ngo noneho iwacu ndaje kurira iminsi mikuru ukamute ukava nimba ari muri Amerika uvuye he hano uvuye he ukamubwira uti ukagenda ukajimuhira ukishara iwanyu bakabaga inka cyage bonane mwaka mupya ako murabise ako twa nakazanyiririmba umuhana wose ba kunzi muri nzu yose kazandirimba umwana twashika mu nzu yabo twamuterura tukamushira hejuru tukamuririmbira ako munsi bya bintu bwana sifiwe tugira ishaka ry'iwacu bwana sifiwe dusengere iwacu habeho kuko imana ndakurahiriye imana ntiyoja mu ruhande kubona ngo imana yabigenda yicara mu nama z'abamayi noneho gatunayibaze nabyo nuko tuyibaze se mana waragiye wicara mu nama y'abamayi yo kudutera uguma kudutera wama wicara nawe wicara hagati uravuga ngo mana ngo tuje inama yo kwica abanyamurenge barimbura iwacu batumara inka batumara ibintu byose gusenga imana nuko muzamubwira umujinya kubwira imana ni data tukaza uyibwira nkuwabwira wituta uzajya kubwira imana ni kubunda abantu abanyamasengesho nya uza wicara ukayibwira ngahe mbwira amakuru
ungira makuru nimba waricemo uzuja kwicara mu nama na baebwera yo kuza kutwica ah bazi iyo bari mu kujya na uzama niko gabimese uza wicara iki hagati yawo yawo ukama wemera ngo bazamuke badutere tubizi ko ari wacu tuzi ko twase siwa watubwiye makuru siwa waduha tuza makuru ko wabibwiye ba bose nabasa duhembe data yari yabwiye azabivuga bwana sifiwe ba munyaka siwa kasubabwira bakicara bagasogi ukavuga ngo iki gihugu ndakibahaye ni cyane imana ikamivu bwana sifiwe tuyibwiye mumeze gute bwana sifiwe tubwire imana yashi dutabare iduha gaciro kandi kaduhera iwacu dufite iwacu nubwo turi mu bihugu bitandukanye ariko dufite iwacu bwana sifiwe ko niko bigomba kumera niko bigomba kumera ugomba guhagarara kuri kwawe nimara kukuziruka kuzira ariko ukavuga ukuri ukabwira imana ngo mana dutabare uturengere tugiye gusenga bwana sifiwe mureke mbasabe saba abashumba bacu muhaguruke umuhagarike zigeze kuvuga ngo abapapa hariya bahaguruke mwama mwishe ese bimeze gute mwa bapapa ngo harimo ababyeyi bacu bimeze gute uko mwicaye ku make nimumfashe abashumba hatabuze n'umwe muze muhagarara nimwe mutuyobora muri aya masengesho muze muhagarara ha turirira imana ba mama kujya muza murira mugatega amaboko kujya mukugire ababyeyi bacu abashiki bacu kujya muza murira kujya mutekereze ni ibiki bingi yakarengana katuriho niki mutekereze abantu bose binginga imana dusenge imana idutabare turenganure iduheze uburenganzira natwe kimwe nabandi bantu batuye isi bose uko niko bimeze muhaguruke.